De Pitros, il y a une bande de gens armés. Une bande de gens armés qui nous tirent dessus. Depuis trois jours, il y a déjà des cadavres là-dedans. Harero, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu batakamba bati mudufashe rwose mututabare kuko abanaga intambwe ziri hano babonye abazungu batangiye kugenda ngo batangiye kugenda basaba imbabazi On a vécu des jours. On est cinq frères, une sœur blanche, et alors il y a les deux qui sont là. Le reste, il y a un Hollandais, mais il ne peut pas abandonner son épouse et son enfant. Depuis trois ans, il y a une bande de gens armés. Une bande de gens armés qui nous tirent dessus. Depuis trois jours, il y a déjà des cadavres là-dedans. Il y a énormément de blessés. Il y a 300 personnes, hommes, femmes, vieillards. Celui-ci est de l'UNICEF. Maintenant, ça suffit, ok? Ils ne peuvent pas nous sauver. Hano mureba munasohoka njangwize kwibona hari ka filme kije gusohoka hano hari abazungu bashaka gutabara abazungu babo barimo hano mu bitaro hano hari abatutsi barimo basaba imbabazi bashaka gusohokamo hariya basaba imbabazi bagira ngo babarengere ariko mu by'ukuri babonaga imbunda ziparitse hariya biza kurangira atari ko bigenze ariko hano mu bitaro icyo gihe bari bataratangira ko intambwe zitarinjiramo hakiri abazungu hano batakamba bati mwadutwaye koko mukadutabara nibwo rero bataje kubatabara aho bavanyemo babo nibwo bahatanze go ahead intambwe zinjiramo zitangira kubica hano kuko kijya bakiri hano muri ibi bitaro iki gice turimo ni ibitaro bya rwego umutwe niho baba niho rero abatutsi babanje kwicirwa intambwe zinjiyemo bakirimo hariya babishe babonye ko koko nta kindi umwanzuro ari ukwicwa abarokotse nibwo baje kujya basimbuka bakaza muri amazu ya Twizere babita muri Twizere kuko iranzura itarakoreshwa ni centre y'abafurere batangirira binjira mu gifurere rero bagiye kujyamo hariya babanje hano mu bitaro batandukanye ari munsi y'ibitanda mu maprafo mu ki babonye rero abazungu bigendeye intambwe zinjiyemo zitangira kubica batangira kurasa ibitaro batangira kubitwika bakajya bavamo bajya muri hariya hirya ariko benshi batikiriyemo hano na hariya hose ariko babanje kwicirwamo hano muri ibi bitaro mureba hano rero niho babanje koko ko batakitaweho
koko abeshya ko baje kubatabara utaje kubatabara ahubwo noneho ko bigende bavuga ati byanga bikunda ubu ikiriho nta kindi ubu niko ni ugupfa nta kundi ni naho batangiye gushaka kwirwanaho nibwo nababwiye ko cyagiye basekere bakanombe batangiye kuza bashyira mu birayo twara umwabo n'ibikomeye babona ko batangiye kwicwa batangiye kuhungira hariya muri kiriya gice cyatwizere aha rero iyo uri hano nibwo ubibona neza ko abazungu babaga muri ayo mazu inyuma aho ngaho hanyuma abatutsi bahungiyemo hariya batakamba bati mudufashe rwose mututabare kuko babonaga interahamwe ziri hano babonye abazungu batangiye kugenda basaba imbabazi bari hariya muri biriya bitaro muri karakayira abazungu bari interahamwe ziri hano n'abazungu babona ko byanga bikunda abazungu nibagenda interahamwe ziri bubice ariko mu by'ukuri koko bahise bigendera barabasiga kuko bashaka gutwara umuzungu wabo urwariyemo hano mu bitaro binjiye mugira ngo bamutware ariko bakifuza ko banabatabara biranga babonye rero byanze nibwo abazungu bigendeye batangira kwinjiramo intambwe zinjiramo zitangira kwica umurwayi baramutwaye umuzungu warwariye hano mu bitaro wari ufite ubumuga bwo kutagenda ariko afite ibindi bibazo yari arimo hariya igihe abatutsi batsembwaga mu rwanda amahanga arebera muri jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 akabatererana ni ikimenyetso cyabaho gikomeye kitazigera kibagirana mu mateka y'isi cyagaragaje byihariye intege nkeya z'umuryango w'ubumwe n'ibihugu binyamuryango bigize uwo muryango amahanga rero uciye ararumira maze abatutsi baratsembwa koko kuva ku mwana ukiri mu nda ya nyina kugeza ku musaza rukukuri kugira ngo ijenoside ihagarikwe byasabye ko ingabo za RPF inkotanyi zari ziyobowe na General Major Paul Kagame nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda uyu munsi zitanga zikayahagarika mu murava n'ubutwari bihambaye abo nibo bitanze abahora u Rwanda banahagarika jenoside ku rundi ruhande ibikorwa byagaragaje iki kimenyetso cyo gutererana abatutsi ni uburyo mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi gitangira ibihugu byahise byohereza ingabo zabyo mu rwanda mu kohereza gufata abaturage babyo bari mu rwanda batwaye abaturage babyo basiga abatutsi bicwaga muri iki kiganiro tugiye kuvuga kuri ibyo bikorwa by'umwihariko operation amarilisi y'igihugu cy'ubufaransa na operation silverback y'ububirigi ku itariki ya 7 mu kwezi kwa kane mu mwaka w'1994 nyuma y'amasaha make cyane indege perezida habyarimana irashwe hahise hatangira jenoside yakorewe abatutsi kuva kuri uwo munsi n'iminsi ijana yakurikiyeho hishwe abasaga miliyoni imwe b'abatutsi jenoside yakorewe abatutsi imaze gutangira ibihugu bitandukanye ndetse n'imiryango mpuzamahanga n'ibigo by'ubucuruzi byari bifite ibikorwa mu rwanda byahise bifata icyemezo cyo gucyura abaturage n'abakozi babyo bari mu rwanda ibihugu bitandukanye nka canada leta zunze ubumwe za amerika ubutaliyani ububirigi ubufaransa n'ibindi bitandukanye byagize ubufatanye mu bikorwa bya gisirikare byari bigamije gucyura abaturage babyo nka leta zunze ubumwe za amerika zafashe abakozi bazo bakoreraga muri ambasade yabo i kigali barahungishwa berekezwa mu majyepfo y'igihugu bagana i burundi ahari abasirikare b'abamarine b'abanyamerika bahise babahungisha ababajyana iwabo gusa mu bakozi bambutse umupaka bagana i burundi nta mututsi wari urimo abakozi b'abatutsi bakoraga muri ambasade ya amerika i kigali bangiye kwinjira mu modoka zajyanaga abagenzi babo bakoranye igihe kirekire maze basigara ku nyubako ya ambasade biteguye ko bashobora gupfa isaha n'isaha nyamara mbere yaho gato batekerezaga ko bashobora gufashwa n'umukoresha wabo w'imyaka myinshi igihugu cy'ububasha n'ubushobozi buhambaye mu isi leta zunze ubumwe za amerika ibindi bihugu by'ubufaransa n'ububirigi byazanye ingabo zabyo mu rwanda muri operation amarilisi ndetse na operation silverback ngo bikire abaturage babyo bari mu rwanda ndetse n'abandi banyamahanga bari mu rwanda reka duhere kuri operation amarilisi y'ingabo z'igihugu cy'ubufaransa mu mwaka w'1994 u rwanda cyari kimwe mu bihugu bya afurika munsi y'ubutayu bwa sahara cyari gituwemo n'abafaransa benshi abenshi muri aba bakoraga muri ambasade yabo mu rwanda utirangije no kuba barahakoraga mu mishinga y'ubufatanye yari hagati y'u rwanda n'ubufaransa le projet coopération française abandi bakoraga mu miryango mpuzamahanga n'amashami y'umuryango w'abibumbye atandukanye yakoreraga mu rwanda hari abafaransa bari batuye mu rwanda bageze n'aho bashaka abanyarwanda n'abanyarwandakazi baremye imiryango jenoside yakorewe abatutsi itangiye leta ya paris ifata icyemezo cyo gucyura abaturage bayo mu gikorwa cya gisirikare cyiswe operation amarilisi mu nyandiko z'icyahoze ari komisiyo y'igihugu yo kurwanya jenoside cnlg cyasohoye mu mwaka w'2020 igaragaza ibyaranze jenoside yakorewe abatutsi ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'1994 kigaragaje ko umugambi wo gucyura abaturage b'abafaransa wari usanzweho kitari ikintu cyatunguye leta y'ubufaransa kuri bamwe bihamya ko itegurwa rya jenoside yakorewe abatutsi abafaransa bari bashyigikiye kandi bayizi operation amarilisi ni igikorwa cya gisirikare cyamaze iminsi 6 kuva ku itariki ya 8 kugeza ku itariki ya 14 mu kwezi kwa kane mu mwaka w'1994 ariko iminsi cyamaze mu rwanda ni 3 ni uguhera ku itariki ya 9/12 mu kwezi kwa kane ingabo zatoranyijwe kuza muri operation zaturutse mu ngabo z'abafaransa zari ibanga muri centrafrica iki gikorwa cyari kiyobowe na General Henry Ponce mu masaha 9 z'ijoro mu gicuku cya tariki ya 9 mu kwezi kwa kane mu mwaka w'1994 nibwo ingabo z'abafaransa zigera kuri 280 mu myenda yabo ya gisirikare n'intwaro mu ntoki zabo
bageze ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kanombe baje gutwara abafaransa binubu n'abandi banyamahanga bari mu Rwanda. Ku ntangiriro gutwara abanyarwanda ngo ntibyari muri gahunda y'abo bafaransa. Gusa byarangiye batwaye abanyarwanda bavugaga mu miryango ikomeye y'abategetsi, basiga abatutsi bari ku mihanda, mu mavuriro, mu nsengero no mu mazu bari batuyemo. Ku itariki 7 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'1994, ubwo Jenoside yakorewe abatutsi yari itangiye, abayobozi bakomeye bari muri leta ya Habyarimana ndetse n'abandi bantu bari bakomeye barimo abahirwe, abanyamakuru n'abandi barafite aho bahuriye n'Ubufaransa cyangwa se barafitanye ubucuti bwihariye na bamwe mu bayobozi bakuru b'Ubufaransa, batangiye guhungishiriza imiryango yabo muri ambasade y'Ubufaransa i Kigali, aho bamwe muri bo igitangaje barabacurabwenge b'umugambi wa Jenoside yakorewe abatutsi, murimo umunyemari Kabuga Felisiani. Uyu wowe muterankunga ukomeye wa Jenoside yakorewe abatutsi, uyu we ubakurikiranywe n'ubutabera mpuzamahanga ku ruhare rwe muri Jenoside yakorewe abatutsi. Nahimana Frederic wari umuyobozi wa Radio Eritrea, Ngeze Sana wari umuyobozi akaba n'umwanditsi mukuru w'ikinyamakuru Kangura ndetse n'abandi batandukanye. Indege zikigeza abasirikare b'Abafaransa mu Rwanda bashyizeho ahantu abaturage b'Abafaransa n'abandi banyamahanga bagomba guhurira, noneho bakavanwa bahungishwa. Ahenshi harimo hoteli zikomeye nka Hotel de Mille Collines na Hotel Meridien, n'ahandi hagiye haturangwa nk'ishuri ryitiriwe Mutagatifu Antoine de Saint-Exupéry mu Rugunga n'ahandi hatandukanye. Lieutenant General Modere Royo y'ubuye ingabo zari mu butumwa bw'amahoro bw'umuryango w'abibumbye mu Rwanda Minwari yabwiwe n'abayobozi bari i New York ko Abafaransa n'Ababiligi bari bagiye kuza gutabara abaturage babo bari mu Rwanda ndetse n'abandi banyamahanga bari bahatuye, aho yabibwiye habura iminota 45 gusa ngo indege z'Abafaransa zigere ku kibuga cy'indege cya Kanombe. Ako kanya General Darere yavugishije Colonel Eric Marichal wari uyoboye ingabo z'Ababiligi zari muri Minwari amubaza ku bijyanye n'ayo makuru. Colonel Marichal yabwiye Darere ko nawe amakuru ye yayamenye ayabwiwe na General Charles wari umugaba mukuru w'ingabo z'Ububiligi. Kuza kw'ingabo z'Abafaransa mu Rwanda muri Operation Amarilisi byabaye kandi undi mwanya mwiza wo guha ubufasha igisirikare cy'u Rwanda FARI, kuko imwe mu ndege eshatu z'Abafaransa zageze i Kigali mu icyo gicuku yaje zanye ubufasha bwa FARI. Mu kiganiro Panorama cyaciye kuri BBC ku itariki 20 z'ukwezi kwa 8 mu mwaka w'1995, hagaragayemo filime mbarankuru yiswe The Bloody Tricolor yakozwe n'umunyamakuru w'inzobere mu gukora inkuru zicukumbuye n'umwongereza bwana Stephen Bradshaw. Muri iyi filime mbarankuru yagiranye ikiganiro na Colonel Eric Marichal, muramwibuka twamuvuze niwe wari uyoboye ingabo z'Ububiligi zari mu ngabo z'umuryango w'abibumbye zari mu Rwanda Minwari. Ubwo Eric Marichal yahamije ko mu masaha y'igicuku ubwo ingabo z'Abafaransa zazaga muri Operation Amarilisi ku itariki 9 mu kwezi kwa 4 mu mwaka w'1994, zazaniye ingabo z'u Rwanda FARI ibikoresho by'intambara byarimo intwaro n'ibindi bitandukanye, nyuma n'izi ngabo muri aya matariki zari zirimo zikora Jenoside. Kuko intambara ari itarakara ngo zihangane n'inkotanyi za RPF, kubera ko icyo gihe muri Kigali habarizwaga abasirikare 600 bonyine ba RPF inkotanyi, babarizwaga muri batayo gatatu yari muri CND, aho barindaga abanyapolitiki ba RPF bari kujya muri guverinoma y'inzibacyuho kandi yaguye nk'uko byari byaremejwe mu masezerano ya Arusha. Ikiganiro Bradshaw yagiranye na Marichal cyari giteye gitya. Marichal yabwiye Bradshaw ati, igice cy'ingabo cyaje cyari kigizwe n'indege eshatu, ebyiri muri zo zari zitwaye abasirikare b'Abafaransa naho indi imwe yari itwaye intwaro. Bradshaw yaramubajije ati, zari intwaro z'abasirikare b'Abafaransa? Marichal yihuse ati, oya, zari z'igisirikare cy'u Rwanda. Bradshaw yabajije Marichal ati, ni gute wamenye ko izo ntwaro zari z'u Rwanda? Eric Marichal ati, mu minota mike zikigera ku kibuga cy'indege ako kanya zose zishyirwa mu modoka z'igisirikare cy'u Rwanda zigeranwa mu kigo cya gisirikare cya Kanombe, ahari ibirindiro bikuru by'ingabo za FARI muri Kigali. Hashize hafi imyaka 9 aganiriye na Stephen Bradshaw, Colonel Eric Marichal yabisubiriyemo Rafael Glucksman muri aya magambo muri filime mbarankuru yiswe Tiwere Tu yasohotse mu mwaka 2005. Kuri benshi n'ubundi kinini gihamya nk'ibindi byinshi bigaragaza inkunga igihugu cy'Ubufaransa cyatanze gifasha leta yateguye ikanashyira mu bikorwa ikorwa rya Jenoside. Ku wa gatandatu tariki ya 9 mu kwezi kwa 4 mu mwaka w'1994, mu buryo bwihariye indege ya mbere yoherejwe n'abo basirikare b'Abafaransa yatwaye Abafaransa 43 n'abantu 12 b'umuryango wa Perezida Habyarimana barimo umugore we Agathe Kanzige Habyarimana. Gutwara umuryango Habyarimana byategetswe na Perezida François Mitterrand ubwe, aho ibi byemejwe na General Christian Quesnot wari umujyanama wihariye wa Perezida Mitterrand mu bya gisirikare mu biro bya Perezida w'Ubufaransa guhera mu mwaka w'1991 kugeza mu mwaka w'1995. Ku itariki 11 z'ukwezi kwa 4 nanone abasirikare b'Ubufaransa boheje indi ndege ihagurutse Kigali itwaye abana 97 bari muri Orfelina Saint Agathe. Iyi ni Orfelina yari yarashinzwe n'umugore wa Habyarimana Juvenali. Abandi banyarwanda bavanywe mu Rwanda ku itariki 12 z'ukwezi kwa 4 mu mwaka w'1994 bari mu muryango wa Felicien Kabuga, Nahimana Ferdinand, Bizimungu Kazimiri ndetse n'Uwongeze Hasani. Ariko abana ba nyakwigendera Madamu Uwiringiyimana Agathe wari minisitiri w'intebe barirengagizwa barasigara. Gusa n'ubwo Operation Amarilisi yatwaye imiryango isize abatutsi bicwa kugeza no ku bakozi bakoraga mu bigo bya leta y'Ubufaransa, nabo ntibahawe amahirwe yo kujyanwa mu bikorwa byo kurokora abantu byakozwe n'Abafaransa. Muri Operation abatutsi bagerageje kurira imodoka zabo babakuyemo babasubiza hasi ndetse bamwe muri bo baniciwe imbere y'ingabo z'Ubufaransa.
inyandiko z'icyahoze ari komisiyo yo kurwanya jenoside CNRG igaragaza ibyaranze ishyirwa mu bikorwa rya jenoside yakorewe abatutsi ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'1994 ivuga ko abafaransa bari barashakanye n'abanyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi bategetswe kubasiga bitabibyo nabo bagasigara bamwe barabikoze abandi baranga bituma bategeza andi mahirwe y'ingabo z'ababirigi zari muri operation Silverback yiri mu mujyi umwe na operation Amaryllis y'abafaransa gusiga abatutsi by'umwihariko abakozi bakoraga mu bigo bya leta y'ubufaransa byari mu rwanda bikorwa ku mugaragaro byagaragajwe nk'ubugambanyi kwa leta y'ubufaransa ku batutsi barimo bicwa kuri iyi ngingo wagaragakana bivugaho kenshi ni Venuste Kayimahe mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi Venuste Kayimahe yakoraga mu kigo cya Centre Critere Franco Rwanda i Kigali iki cyari ikigo cyari gishinzwe guteza imbere umuco w'abafaransa mu rwanda uyu Venuste Kayimahe jenoside yatangiye ari ku kazi kuri Centre Critere icyo gihe yari ahagumye ariko afite impungenge z'umuryango we ku rwego ingabo z'abafaransa zari muri operation Amaryllis zanze no kumufasha ngo zimuherekeze nibura ajye kureba umuryango we kugira ngo abashe kuwuhungisha uretse n'ibyo yarasizwe burundu azira ko ari umututsi ndetse n'abandi bantu benshi bakoranaga nawe nabo barasigaye ku buryo muri jenoside yakorewe abatutsi yishwe abatutsi hamwe n'imiryango yabo basaga 72 bakoraga mu bigo bya leta y'ubufaransa mu rwanda gusa nyuma yo gusigwa n'abafaransa aje kugira amahirwe atwarwa n'ababiryi bamusigaye i Nairobi muri kenya aho yabaye kugeza mu kwezi kwa cumi mu mwaka w'1994 agaruka mu rwanda ageze mu rwanda asanze hararokotse umwana umwe muri batanu yari yarabyaye kuri we icyo ni gikomere yabanye nacyo mu buzima bwe bwose bwa nyuma yo kurokoka jenoside yakorewe abatutsi ibyamubayeho Kayimahe Venuste yahisemo kubishyira mu gitabo cye yanditse yise France Rwanda Les coulisses du génocide témoignage de rescapé yasohoye mu mwaka w'2002 muri filime mbarankuru yiswe 7 days in Kigali Venuste Kayimahe yongeye kubigarukaho nanone muri iyi filime mbarankuru hagaragaramo couple ya Pierre Galinier na Yvonne Mutimura Galinier nabo basizwe n'ingabo z'abafaransa zari muri operation Amaryllis igitangaje Pierre rero umufaransa w'umwimerere ku babyeyi bombi wakoreraga mu rwanda muri prefegitura ya Butare naho Yvonne Mutimura rero umututsikazi wahigwaga icyo gihe yari fiance wa Pierre biteguraga kurushinga Yvonne yakoreraga mu mushinga uri mu bufatanye bw'u Rwanda n'Ubufaransa le projet coopération française yibandaga ku bijyanye n'ubuzima aho muri uyu mushinga Yvonne yari ashinzwe ibijyanye n'imirire nutritionniste gusa Pierre ntigeze ahitamo gusiga Yvonne yagerageje gukora ibishoboka byose ngo bajyane aba nabo bagize amahirwe nka ya Venuste Kayimahe bajyanwa n'ingabo z'ababirigi zavuye mu Rwanda nyuma y'iz'abafaransa n'undi aho bombi baje kubana mu kwezi kwa gatandatu mu mwaka w'1994 nyuma y'amezi abiri bageze mu Bufaransa ku itariki 16 mu kwezi kwa gatanu mu mwaka w'2022 ubwo umunyemari Kabuga Felicien umuterankunga mukuru wa jenoside yakorewe abatutsi yafatirwaga mu Bufaransa Mutimura Yvonne Galinier aciye ku rukuta rwe rwa Twitter yagarutse ku buryo ingabo z'Ubufaransa zari muri operation Amaryllis zatereranye abatutsi mu Rwanda ati ndibuka ko ku itariki ya 12 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'1994 Ubufaransa bwahisemo guhungisha umuryango wa Kabuga Ngeze Hasani Kazimiri Bizemungu n'abandi bwirengagiza abakozi b'abatutsi bakoraga mu mishinga y'Ubufaransa mu Rwanda nk'uko byari biteganyijwe igikorwa cya operation Amaryllis cyagombaga guhera ku itariki ya 9 kikageza ku itariki ya 12 mu kwezi kwa kane mu mwaka w'1994 nk'uko bari babigennye ku itariki ya 12 ingabo z'abafaransa zarahagurutse ziragenda kuri bo kwica abatutsi ntacyo byari bivuze nuko nk'uko ingabo z'abafaransa zari muri operation Amaryllis nazo zasize abatutsi mu maboko y'intiramwe na ex-FARC ku rundi ruhande mu gihe abafaransa barimo bakora operation Amaryllis hari abaturanyi babo b'ububirigi nabo barimo bakora iyindi operation yari ifite impamvu n'intego y'umwe n'ibya operation Amaryllis yo kurokora abaturage b'ububirigi bari mu rwanda ndetse n'abandi banyamahanga bari mu rwanda iyo ababirigi bayise Silverback gusa nubwo abasirikare b'ibihugu byombi basa n'abagereye mu rwanda mu gihe kimwe kuko iyi operation Silverback igizwe n'abasirikare 800 yitangiye tariki ya 10 kugeza ku itariki ya 16 mu kwezi kwa kane mu mwaka w'1994 ino muri icyo gihe abafaransa nabo bari mu rwanda muri operation Amaryllis nubwo bose bari baje mu rwanda abafaransa bakiriwe neza bahabwa ikaze ariko si uko byari bimeze ku babirigi kuko bo batahawe ikaze nk'abafaransa ababirigi bashinjwaga kuba bagambanye ngo bari bashyigikiye RPF inkotanyi ubwo abyo babirigi bageze mu rwanda hashize iminsi 10 bagenzi babo 10 bari barinze minisitiri w'intebe madamu Uwiringiyimana Agathabishwe ibyo kuba batari bishimiwe na leta byagaragariraga muri propaganda yari yigishijwe interahamwe zarimo zikora jenoside ibi byagarutswe n'umunyamakuru wakoreraga ibiro ntaramakuru by'abanyamerika Associated Press ni bwana Jacques Collin akaba umwe mu baherekeje ingabo z'ababirigi zari muri operation Silverback mu bice bimwe na bimwe aho zabaga zigiye mu bikorwa byo gukusanya no kuzana ababirigi ndetse n'abandi banyamahanga bari mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali ibi nubwo byari bimeze bityo ababirigi batishimiwe ariko mu myaka 30 subiye inyuma ububirigi bwari umubyeyi w'abatisi mu Rwanda iyi ni ingingo buri wese wayikurikiranye atakwibeshyaho na gato bwa mbere ababirigi bageze mu rwanda mu mwaka w'1916 baje nk'abakoroni basimbura abadage bari bamaze gutsindwa intambara ya mbere y'isi ababirigi bayoboye u rwanda mu buryo bw'imiyoborere ya gikoroni bafashijwemo n'abayobozi bakuru ba kiliziya gatolika
burimo Musenyeri Leo Classe na Musenyeri André Perode. Abakoroni b'Ababiligi babashije kwimakaza politiki y'ambatanye mbategeke divide and rule mu Banyarwanda kugira ngo bashe kugenzura Abanyarwanda. Kuri bamwe imitegekere y'Ababiligi mu Rwanda niyo soko ya mbere y'ingengabitekerezo ya Jenoside yimitswe mu Banyarwanda imyaka myinshi. Kuri inshuro bagarutse mu Rwanda mu mwaka w'1994 harimo hakorwa Jenoside yari irimo ikorerwa Abatutsi. Rero mu buryo butomeye Leta y'Ububiligi yari ifite uruhare rukomeye mu itegurwa ry'iyo Jenoside ku rwego ruhambaye kuko ubwabo Ababiligi nibo bafashe ibyiciro by'imibereho by'Abanyarwanda by'Abatutsi, Abahutu n'Abatwa, bigira ubwoko banabishyira mu ibuku n'ibyarekiraho banabyinjiza mu makarita y'indangamuntu. Ababiligi nabo bahaye ubushobozi kayibanda na gitera bwo kugaragaza ibitekerezo by'abo by'urwango ku Batutsi, aho amashyaka yashinzwe n'abagabo bombi ya Parimoto na Aprosoma yahawe intebe barakora kugeza naho ubwabo Ababiligi bafashije MDR Parimoto kuyobora u Rwanda guhera mu mwaka w'1962. Mu mwaka w'1962 u Rwanda rumaze kubona ubwigenge, Ababiligi bakoranye na kayibanda bya hafi ku buryo muri guverinoma y'iyambere yashyizemo Ababiligi. Icyo gihe n'inzego z'iperereza z'u Rwanda zayoborwaga n'Ababiligi, ndetse ni no muri icyo gihe u Rwanda rwari rutaragira igisirikari, ariko Ababiligi bari bafite ingabo zabo ndetse n'abasirikare b'Abanyekongo bari mu Rwanda bafasha Leta ya Kayibanda. Ububiligi bwakomeje kubana neza no gushyigikira Kayibanda ngo rwari rutitaye kuri politiki ze z'urwango z'irondabwoko n'irondakarere, bwakomeje kumushyigikira mu mitegekere ye kugeza ahiritswe ku butegetsi mu mwaka w'1973. Mu myaka ibiri ya mbere y'ubutegetsi bwa Habyarimana Juvenal nawe yabanye kandi akorana n'Ababiligi, ariko bigeze mu mwaka w'1975 ahindura uruhande atangira imigenderanire n'Abafaransa. Iki gihe Ubufaransa bwayoborwaga na Valéry Giscard d'Estaing. Byose byatangiye ubwo bahuriraga mu nama y'ihugu bivuga Igifaransa OIF. Muri uwo mwaka u Rwanda n'Ubufaransa byasinyanye amasezerano n'ubufatanye amenyekanye nka Alliance Rwanda Franco. Kuva icyo gihe Habyarimana yatangiye kugeza y'Ababiligi, ariko byafashe indi ntera mu mwaka w'1981 ubwo Perezida François Mitterrand yinjiraga muri Champs-Élysées. Iki gihe Ubufaransa n'u Rwanda byarenze kuba inshuti biba bavandimwe. Muri ibyo bihe Ububiligi bwatangiye kurebera kure u Rwanda rwahoze ari urwabo barufata nk'aho ari umwana bwahaga amategeko uko bishakiye, ariko u Rwanda rwari rurimo rutera umugongo rusanga undi mubyeyi. Mu mwaka w'1990 ubwo intambara yo kubohora igihugu yatangiraga, ibihugu byombi ubwo ni ukuvuga Ubufaransa n'Ububiligi byohereje ingabo zabyo mu Rwanda, ariko iz'Ababiligi zo ntizahatinze zatashye hashize ukwezi kumwe. Niza neza ku itariki ya mbere mu kwezi kwa 11 mu mwaka w'1990, ariko Abafaransa bo bahagumye imyaka itatu yose muri Operation Norwa. Mu myaka yakurikiyeho Ububiligi bwakomeje kugaragariza Habyarimana ko akwiye guhindura imitegekere y'igihugu akagiha demokarasi, none akicara akagirana imishyikirano y'amahoro na RPF Inkotanyi. Nyuma y'ukwezi kwa munani mu mwaka w'1993 ubwo hasinywaga amasezerano n'amahoro ya Arusha, Ububiligi bwagumye ku ruhande rwasabaga Perezida Habyarimana kubahiriza ibyari bikuye muri ayo masezerano, nubwo we rwose yagendaga biguru ntege kuri iyo ngingo. Urwo ruhare Ububiligi bwari burusangiye na Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Banki y'Isi. Kuri iyo tariki 25 mu kwezi kwa kabiri mu mwaka w'1994, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'Ububiligi Willy Claes yaje kigaraje guhamya uwo murongo wari washyizweho na Leta y'Ububiligi ku kibazo cy'u Rwanda. Izi mpamvu zose by'umwihariko zijyanye n'uko Ububiligi bwitwaye ku kibazo cy'u Rwanda guhera mu mwaka w'1990 zatumaga Abahutu baheza ngo batiyumva mu Bubiligi, kuko bwabumvishaga ikintu batashakaga kumva ari cyo kugabana ubutegetsi na RPF Inkotanyi. Kandi kuba Ububiligi bwari bwaremeye kohereza ingabo zabwo mu butumwa bw'amahoro bw'umuryango w'abibumbye mu Rwanda Mintwari, cyari ikindi cyaha kuri bwo. Ntabwo Leta yateguye kandi igashyira mu bikorwa Jenoside yakorewe Abatutsi yari inejejwe n'icyo kintu. Ibiri ni mu mpamvu zatumye bica abasirikare b'Ababiligi kugira ngo Ububiligi bukure ingabo zabwo mu Rwanda kugira ngo babashe kurimbura Abatutsi ntawe babangamiye. Uyu mwuka niwo wari uhari mu gihe Operation Silverback yakorwaga. Mu Rwanda ingabo z'Ababiligi zari muri Operation Silverback zagiye zijya mu bice bitandukanye byari byahungiyemo abaturage b'Ababiligi n'abanyamahanga bari mu Rwanda, bari babwiye kujya muri za hoteli mpuzamahanga. Abenshi bakuye muri Hotel de Mille Collines na Hotel Meridien bitandukanye n'Abafaransa. Ababiligi bo batwaye Abanyarwanda bake b'Abatutsi by'umwihariko abari barashakanye n'Abanyarwanda, nk'uko twabigarutse ku mazina amwe n'amwe yatwaye muri Operation Silverback, nyamara yari yasizwe muri Operation Amarilisi. Nubwo hari Abatutsi bake barokowe na Operation Silverback, ariko nawe yatiranye abandi barishwe nyamara bari bayihungiyeho bazi ko bari bukire. Imbere ya kamera z'abanyamakuru batandukanye barimo Jacques Collet na Catherine Hermanzi bari baherekeje ingabo z'Ububiligi muri iyo operasiyo. Ingabo z'Ababiligi zatereranye Abatutsi basaga 200,000 bari bihishe mu bitaro by'indwara zo mu mutwe bya Ndera, batwara Ababiligi bene w'abandi basigaraho, barabasize baricwa. Bamwe mu basirikare bari muri Operation Silverback bashenguye umutima n'icyo gikorwa cyo gusiga Abatutsi bari bagiye kwicwa, ndetse kuri bamwe amashusho y'icyo gihe n'urwibutso rubi bagenda n'iteka, kuko bamwe muri bo bumvaga barwana bakagerageza bagakiza abantu ndetse bagahagarikana Jenoside. Mu ijwi ririmo agahinda kenshi n'amarira mu maso byagarutswe n'umwe mu basirikare b'Ababiligi bari muri Operation Silverback, ni Jean Lopez Denblayide. Ni muri filime mbarankuru yiswe 7 Days in Kigali nayo wayireba.
abatutsi bateranywe n'ingabo z'Ubiligi nyamara baraje bazigana bazi ko bari bubatabari gye tunyoborwa n'interamwe n'abasirikare ba leta FAR bahita bicwa nyuma y'aho Ubiligi bari bahavuye muri make Ubiligi basize abatutsi bari ndera mu boko y'abicanyi mushushe abatutsi bari bihishe mu bitaro bya ndera namwe mu yakwirakwiriye mu isi ahamye uburyo amahanga atereranye abatutsi muri aya mashusho harimo umugore wisobanuraga cyane abwira Ubiligi ibibazo bari bafite byo kwicwa hari n'abandi benshi bari nyuma y'abamanitse amaboko basaba gutabarwa Ejo namwe mu mashusho yaranze Jenoside yakorewe abatutsi atazibagirana mu binyejana n'ibinyejana. Iyi myitwarire y'abanyamahanga haba abafaransa muri Operation Amaryllis ndetse n'ababirigi muri Operation Silverback utirengagije n'abandi babirigi bari muri minwari batereranye abatutsi basaga 300 bari babahungiye mu ishuri rya Eto Kicukiro bagasigwa mu makwe n'iramwe nazo z'abashoreze kajya kubicira ku musozi wa Nyanza ya Kicukiro. Ibikorwa by'izi ngabo z'amahanga zari mu Rwanda zanze gutabara abatutsi ziri mu byahamije bidasurwa uburangare kurebera ndetse no kutabyitaho kwa mahanga kuri Jenoside yakorewe abatutsi. Ari nansoreje iki kiganiro nshimira mwese mwadukurikiye asigaye naho utaha mu bindi biganiro byacu.